Amarira ni yose mu banyeshuri biga muri Kaminuza y'u Rwanda ishami rya Huye ndetse kuri ubu ngo riri gukinga batanu ngo inzara iranuma ndetse bagiye batandukanye ngo bagiye kwishora mu ngeso mbi ndetse ngo abandi bisa nk'aho zatangiye kubabata. Nyuma y'uko hari amafaranga yabafashaga kubaho neza azwi nka buruse, kuri ubu ngubu ngo basigaye bumva nk'umugani kuko ngo amezi yihiritse ari menshi batayabona ndetse ngo ubuzima bwabo bukaba buri mu kangaratete. Mbese aya mara y'abo banyeshuri azahuzwa na nde? Ese n'iki inzego zaba zibitangazaho iki? Mbese n'iki abanyeshuri baba bifuza? N'iki barimo gusaba? N'iki bagiye batandukanye cyane ababyeyi bumvise inkuru baba basabye inzego bireba? Ibi ndetse byose bigiye bitandukanye kuko ibyo twaguteguriye uyu munsi. Icyakora niba ugeze hano bwa mbere cyangwa se usanzwe ubana natwe, tuguha ikaze kandi ndakwibutsa ko iyi ari Kigali News ikomeje gukurikira isoko y'amakuru yizewe kandi agezweho hano mu Rwanda. Reka twitse gato ubundi tujye tukuvira imuzi n'imuzingo iby'amakuru iby'aka gahinda akomeje kumvikana ihuye. Nongeye kuba ikeze kuri mwese mudemo twaka ko mudukurikiye. Ndakwibutsa ko iyi ari Kigali News ikomeje gukurikira isoko ndetse ikabonesha icyo ry'amakuru yizewe kandi agezweho hano mu Rwanda. Kuri ubu muri Kaminuza y'u Rwanda ishami rya Huye, abanyeshuri bayiga bakomeje kubunza imitima bibaza uko bagomba kubaho, bibaza ibizabatunga, bibaza icyerekezo cy'amasomo yabo cyangwa se ibindi. Ni mu gihe bahabwaga amafaranga abafasha ko cyangwa se amafaranga abafasha mu buzima bwabo bwa buri munsi, kuri ubu ngo bakaba batakiyaca iryera ndetse ngo bakomeje gutegereza amaso agahera mu kirere ngo amezi akaba yihiritse ari atatu aya mafaranga batayabona ndetse ngo ubuzima bw'abanyeshuri bukaba bubi cyane. Dore yuko ngaho bukera bamwe bari bwishure mu isombi gusaye n'abandi ngo bazigiyemo bitewe no kubura aya mafaranga. Ibi bikaba byumvikanye muri Kaminuza y'u Rwanda ishami rya Huye, aho abanyeshuri bamwe biga mu mashami agiye atandukanye muri ino kaminuza ishami rya Kaminuza y'u Rwanda, abiga mu ishami ry'Icyongereza n'indimi nyafurika bavuga ko babangamiwe no kutabona amafaranga abagenewe yo kubafasha mu mibereho azwi nka buruse, kuko biri mu bibafasha kubaho neza kandi no kwiga neza. Gusa kuri ubu bakaba bakomeje gutegereza amaso agahera mu kirere ndetse ngo bikagira ingaruka ku myigire yabo. Abo banyeshuri kandi bakomeza bavuga yuko nta byiringiro bafite, dore yuko ngo amezi akomeje kwiyeka ari menshi nyamara batabwirwa n'ikibazo cyajemo. Bamwe mu bagaye n'itangazamakuru bakaba basobanura iby'iki kibazo ndetse bongera no kugira byinshi basaba kugira ngo barebe yuko bakomeza amasomo yabo nk'uko byari bisanzwe. Nk'uwitwa Byiringiro Jacques, umwe mu banyeshuri bagaye n'itangazamakuru, avuga yuko atarabona aya mafaranga bagenewe kandi ngo aya mafaranga arabafashaga mu buzima bwabo bwa buri munsi ndetse ngo batasobanuye n'impamvu ngo aya mafaranga asa nk'aho yahagaze. Ni mu gihe bamwe ngo bayabonye ariko ngo abandi bakaba bategereje bagaheba. Aba banyeshuri kandi muri Kaminuza y'u Rwanda ishami rya Huye barasaba ko bafashwa kubona iyo buruse kimwe nk'abandi, kuko biri kubabangamira ndetse bikabangamira n'imyigire yabo umunsi ku munsi, ndetse ngo ibingibi ngo bigaterwa n'amikoro make kandi no miryango yabo usanga rimwe na rimwe batishoboye. Nyirahabimana Teresia ushinzwe imibereho myiza y'abanyeshuri we ubwe avuga ko iki kibazo cyaturutse ku mpinduka zabaye muri kaminuza, amashami amwe n'amwe hindurirwa impine bigatuma ababuze amafaranga bataboneka mu ikoranabuhanga. Gusa akizeza abanyeshuri ko iki kibazo barimo kugikurikirana kandi ko kizakemuka mu gihe cya vuba, ndetse akongera kubasaba gutegereza bihanganye kuko amafaranga najya kuza azaza rimwe, kandi ko iki kibazo naho batica cyangwa se ngo basinzire kitari cyakemuka, kuko ari ikibazo gikomeye kirimo kuba cyabangamira abanyeshuri ndetse n'imyigire yabo ya buri munsi. Icyakora avuga ko iki kibazo bakigejeje ku buzima bye butandukanye ndetse no gufatanya na BRD ndetse ni Kaminuza y'u Rwanda ishami rya Huye kugira ngo abanyeshuri babashe kuba babona aya mafaranga,
gusa none ku rundi ruhande abanyeshuri bo bavuga yuko batigeze baganirizwa ngo babwirwe impamvu y'amafaranga atabonetse ku gihe cyangwa se kaboneke nk'uko byari bisanzwe. Ni mu gihe kandi kuri ubu ngubu mbere hazagamo ikibazo ngo babimenyeshwaga ndetse ngo bakabwirwa n'impamvu ngo aya mafaranga yataba arimo kuboneka cyangwa se ibindi bibazo. Gusa kuri ubu ngubu ngo abayobozi baryumyeho ndetse ngo n'uwo baririye ikibazo avuga yuko byose biri mu kibazo cyangwa muri sisiteme za BRD kuko bitumvikana ukuntu ngo imashini itanga amafaranga cyangwa se iri ikoranabuhanga ritanga amafaranga ngo ryaba ryarabasimbutse. Avuga yuko ibisobanuro bahawe ibyo byo bidasobanutse ndetse akomeza yibaza uzakemura ikibazo bikabiberana. Icyakora ubuyobozi bwa Kaminuza y'u Rwanda avuga ko muri rusange abanyeshuri bafite iki kibazo cyo kutabona buruse zabo ari 93 bakaba biga mu ishami ry'icyongereza n'indimi nyafurika. Gusa ibi byose ngo bakomeza kugenda bikoraho ndetse ngo bazakora n'izindi nzego zitandukanye kugira ngo babashe kuba bavugana n'abanyeshuri ndetse abone amafaranga yabo, ikibazo cyabo kibe cyakorwa cyangwa se kibe cyarangira, babeho neza kandi bige nk'abandi bishimye kugira ngo amasomo yabo atere imbere uko bukeye n'uko bwije kugira ngo asubire inyuma. Iki kibazo kandi cyumvikanye muri Kaminuza y'u Rwanda, si ubwa mbere cyaba cyumvikanye ndetse si n'ubwa kabiri dore yuko mu bihe bitandukanye byagiye bihumvikana rimwe na rimwe bigakemuka vuba ubundi bikaza kugorana. Akomeza yibazwa kizakorwa kugira ngo ibi bikomeze kugenda bicika cyangwa se bikomeze kugenda byumvikana mu banyeshuri bagiye batandukanye. Ni mu gihe kandi muri Kaminuza y'u Rwanda hagiye havurwa iby'ingeso mbi cyane cyane ku bakobwa ndetse bikavugwa ko binaterwa no kutabona aya mafaranga ku gihe, rimwe na rimwe ugasanga bishuye mu ngeso mbi bagezeho n'ingaruka yuko bamwe usanga n'ubundi byabagizeho ingaruka zigiye zitandukanye zishobora no kuvamo kuba bareka ishuri cyangwa se bikangiza ubuzima bwabo bwose. Ugiye wari waraje ku ishuri ari muzima ashobora gusubira iwabo yarangiritse, yaba mu buryo bw'umubiri cyangwa se mu buryo bw'ubwonko, ni ukuvuga mu mitekerereze ndetse n'ibindi bigiye bitandukanye. Ndetse benshi bakomeza bibaza ikizakorwa kugira ngo ibintu bizongere kumvikana hirya no hino bibe byacika. Ikibazo kandi kije ni mu gihe abanyeshuri n'ubundi bavuga yuko aya mafaranga akiri make ndetse ugereranyije n'aho ibintu bigeze kuri ubu aya mafaranga nta kintu akibamarira. Bakomeza bavuga yuko n'utu duke bajyaga babona batari kutubona, gusa bakaba bijijwe neza yuko aya mafaranga azaza mu gihe cya vuba. Ni naka dusoreshe aya makuru twari tubashimiye ko mwadukurikiye. Turabashimiye mukomeze kugira ibyiza kandi muri byose Imana ibarinde. Tukwibutsa ko yari Kigali News ikomeje gukurikira shakiwe ndetse ikaba n'isoko ry'amakuru yizewe kandi agezweho hano mu Rwanda.